Igitondo cyiza kuri mwese abadukunda kandi abadukurikira mu igitondo cy'umugisha tubonye umunsi wa gatanu harimo na kakonje abantu bakaba babashije kuruhuka. Igitondo cy'umugisha Imana iduhaye kugira ngo tunezerwe, kugira ngo turuhuke. Imana ni nziza, we bitandukanye n'ituma abantu bashobora kubona akaruhuko, bakaba barekeye imirimo bakoraga buri munsi bakaruhuka, bakaryama, bakabyuka bakerereho gatoya kugira ngo imibiri yacu nayo ibe refreshed. Ndabaramukije mwese abagize akaruhuko, ndavuga abandi bakorera ukwezi, bakora mu biro cyane cyane basha kubona akaruhuko. Mwebwe abikorera mufata ikiruhuko igihe mubishakiye kuko murigenga, muri ba bosses banyu ku giti cyanyu. Namwe mukomeze mugubwe neza aho muherereye, Kristo anezeze mu bice byose by'ubuzima muherereyemo. Ikiganiro ni Lo Matin, njyewe nk'uko bisanzwe ni Theogene Kayiranga. Ndagira ngo tubanze dushime Imana mu isengesho, hanyuma tuganire ijambo ry'Imana rigufiya. Kadusenge. Mwami mwiza, turagushima cyane kuri umwami wacu kandi dukunda. Turagushimira urukundo rwawe, turagushimira ineza yawe, turagushima ko utwitaho iminsi yo kubaho kwacu yose iri mu biganza byawe, uhabwa icyubahiro. Duciye bugufi kugira ngo utugirire imbabazi aho twatekereza ibinyuranye n'ubuntu n'ubushake bwawe. Turakwinze kugira ngo udufate amaboko udukomeze. Turabizi neza ko imitima yacu igukunda, nubwo turi abanyantege nke ariko sizo twirata. Twirata urukundo rwawe, twirata ubuntu bwawe, twirata ko ari wowe utubeshejeho. Ngwino natwe rero muri iri jambo ry'igitondo tugiye gusoma, ritubere ijambo ry'inkomezi, ritukangurira kujyana nawe by'ukuri mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Ndabaramukije none muri iki gitondo cy'umugisha umwami wacu Yesu Kristo aduhaye. Ni karibu mu kiganiro cyacu Lo Matin. Nk'uko bisanzwe tubaha ikaze mu kiganiro cyacu Lo Matin dusoma ijambo ry'Imana ryacu rya buri gitondo, kugira ngo ritubere ingabo idukingira, ritubere n'umuyoboro w'ubuzima. Erega bene data, ibibazo bya buri munsi ni byinshi, byatuma tunamuka ni byinshi, byatuma tuva mu rukundo rw'Imana ni byinshi, byatuma drifting ni ko bavuga, byatuma tuva mu murongo w'ubuzima ni byinshi. Ariko Kristo iyo tumuhaye intebe mu buzima bwacu akaba ari utuyobora, hari amahirwe menshi ko akomeza kutugarura mu murongo w'ubuzima mwiza uwo dukwiye kuba tugenderamo buri munsi buri munsi buri munsi. Mbaha ikaze rero mu kiganiro Lo Matin muri iki gitondo umunsi wa gatanu. Bene data b'abayisilamu bagize ho konje, ndibwira ko ariyo gusoza iminsi yabo y'igisibo. Turasoma kandi mu gitabo cy'imigani ibice byaho 19 umurongo wa 17 aravuga ngo ubabariye umukene abagurije Uwiteka nawe azamwishyura ineza ye. Ubabariye umukene abagurije Uwiteka nawe azamwishyura ineza ye. Iri jambo ushobora kurivugaho amagambo menshi cyane, kuko ni ijambo navuga ko muri teoloji y'uyu munsi ari iyo bita abantu bajya bagira sinzi niba nayita teoloji cyangwa se niba ari doctrine cyangwa se niba ari imitekerereze, ntabwo neza, ariko iyo bita ngo prosperity gospel. Hari abagisha benshi bayivugaho bakayitindaho cyane, berekana ko mu by'ukuri hari ubutumwa bwiza butuma abantu baprospera cyangwa se bagira itunga cyangwa se ubutunzi. Bivuga ngo umuntu w'Imana akwiye kuba afite ubutunzi, nibwo butumwa bajya batanga rimwe na rimwe bakabivuga. Ariko kuri jyewe mba nifuza ku bintu byose ko bigira context, bikagira na nuance. Nuance ni ukuvuga ngo kumva ibintu ubyumviye mu isura rusange, ubyumviye muri perspectives zitandukanye, nibwo ubasha kubyumva neza. Hari ikintu tugomba kumenya kandi kibanze mu buzima, ni uko abantu bose badashobora kugira ubutunzi bungana. Sasa nupeparive ukurikije ku isi yabaye corrupt, ukurikije ku isi iyobowe, ukurikije uko ekonomi z'ibihugu zikora, ukurikije imibereho y'abantu, ibyo bahura nabyo, amaoportunite cyangwa se amahirwe y'ubuzima bahura nayo, ntabwo isi ishobora kugira abantu batunze mu buryo buri equitable, ntabwo bibaho. Kubera ko abo ngabo bakize nibo bakoresha abakene, kandi abo bakize bifuza gukomeza gutunga cyane kugira ngo abakene bakomeze badindire hanyuma babone abakozi
babone ababakorera. Biragoye rero ku isi aho umuntu wese yaba afite miliyoni, Theogene afite miliyoni, nawe ufite miliyoni, ninde wakorera undi? Ninde wakorera undi? Ntabwo byakunda, nta nubwo byaba, habaho bamwe kwicana bigateza ikibazo gikomeye cyane, bigateza ikibazo gikomeye cyane. Ngira ngo muribuka ibya Kayini na Abel, bari mu rugo ntacyo bakennye, ariko muri uko kudakena n'uko kuba bafite ibintu byose, murabizi ko akantu k'ishyari kazamutse mu mutima wa Kayini, kubera ko Kayini yishimiwe n'Uwiteka kubitewe n'imirimo myiza. Abel yishimiwe n'Uwiteka, sorry ntabwo ari Kayini, Abel yishimiwe n'Uwiteka bitewe n'imirimo myiza. Kayini agira ishyari rituma iryo shyari rimusunikira kujya kwica Abel. Ushobora kwibaza ngo situasiyo y'ubuzima muri icyo gihe yari imeze ite, ariko ukurikije isi ikiremwa nibwira ko nta kibazo cya materiyeri cyari gihari, nta kibazo cy'ubuzima cyari gihari, bari bafite ibyo barya, bafite ibyo banywa, bari baguwe neza aho bari bari, nta kibazo cya overpopulation cyari gihari cy'ubucucike bw'abantu kuvuga ngo barasangira bike, nta cyari gihari. Ariko umutima w'umuntu kubera ko waturukamo iryo shyari n'ibyo bintu bibi cyane, bituma abantu buri wese atishimira ineza ya mugenzi we, bituma niba runaka ashimwe publicly, abandi bashaka uburyo bamuvuga nabi kugira ngo ryashimwe bamuhaye publicly muri rusange riveho riyoyoke. Niko kamere y'abantu nk'uko duteye, ntabwo abantu bishimira ko bagenzi babo barimo batera imbere, ntabwo abantu bishimira ko bagenzi babo baguwe neza. Ni isi yahuye n'ishyano, isi yahuye n'akaga, isi yahuye n'icyorezo kibi cyane. Mibanire yacu ya buri munsi ntabwo ishingiye mu rukundo rw'Imana, ahubwo ishingiye mu nyungu z'umuntu ku giti cye, kandi inyungu z'umuntu ku giti cye iyo zitubahirijwe ni usanga abantu bicana, barogana, ibintu byinshi cyane, inzangano za hato na hato. Ibyo bintu bituruka mu mutima wuzuye urwango, umutima wuzuye ubwibone, umutima wuzuye kwikunda gukabije, umutima urimo ibintu bibi cyane binuka. Niyo mpamvu nyahumbura ijuru, kubera ko ijuru niyo bivuga ngo tuzimana ingoma na Kristo. Haleluya, tuzimana ingoma na Kristo, tuzaba mu gitaramo n'umwami wacu Yesu Kristo. Udukunda adashyizemo favoritism, udukunda adashyizemo kurangurura muntu aturuka ahangaha, udukunda adashyizemo kureba hirya no hino, aho akadukunda akatwegereza, kuko ari umwami wacu udukunda iminsi yo kubaho kwacu yose. Bene data rero, mpamvu mvuze iyo context yo kureba uburyo ubuzima bwagiye buhindagurika ku isi, nuko tukwiye kureba ngo isi ntabwo ari nziza. Yes, iraryoshye. Abo bigisha prosperity gospel bareba ngo imomodoka, amazu, amakonti abyimbye, amamiliyari, de miliyoni ku makonti yacu bimeze neza. Yes, ni umuntu yanabyishimiye na byiza. Amafaranga akemura ibibazo hafi ya byose. Mu buzima abantu batuyemo amafaranga akemura ibibazo hafi ya byose. Iyo ufite amafaranga akugeza aho wagombye kugira hose wifuza ku isi, aguza n'umuntu wagombye guhura nawe ku isi, nta kibazo amafaranga nta kibazo afite. Ni meza kuyatunga. Ariko sinemera rwose, nta rwo nzigira nemera ko amafaranga ari bwo butumwa dukwiye kwigisha, kuko si bwo Kristo yadusigiye, ntabwo ari bwo Kristo yadusigiye. Ndetse n'igihe Yuda yarebaga umugore umwe amenye, umugore umwe w'umumarayika amenye amavuta ku birenge bya Kristo, Yuda yigiza ahana aravuga ngo ari amavuta buriya ntabwo twari kuyafashisha abakene. Ashaka kwerekana ko umutima harimo ibyiza, ariko Kristo kubera ko ari Imana areba hose. Iryo jambo Yuda uvuze ntabwo riturutse mu mutima w'Imana, ntabwo riturutse mu mutima ukunda abakene, riturutse mu kureba aho ukavuga uti ari amavuta yo nyagurisha nari kwitwara udufaranga. Nk'uko abantu bameze, uko bariyoberanya, bigaragaza, twigaragaza uko tutari, twigaragaza uko tutari, tukavuga uko tutari, tukajya uko tutari. Ariko Kristo tugire neza, yabyashobokaga ngo nibura hagira akantu gato k'umurasire kugaragaza authenticite honnêteté mu mitima yacu, kugira ngo tubashe gutangira kubaho, buri wese abasha nibura kumva mugenzi we ho gatoya, akamwakiraho gatoya, bityo bigatuma ubuzima bubasha kugenda neza. Niyo mpamvu Bibiliya uyu munsi tubwira ngo ubabariye umukene aba agurije Uwiteka, nawe azamwishyura ineza ye. Kubera ko abo bantu badafite kivurira, badafite ubareba, badafite ubitaho, abo ngabo nibo bari ku mutima w'Imana. Haleluya. Si igitangaza muri Romate imwe nigeze kubabwira ngo ntabwo nemera iyo prosperity gospel kubera impamvu navuga.
mpamvu navuga ya mbere nuko Bibiliya yatubwiye ngo biragoye ko abatunzi anarja amone anor ko binjira mu ijuru binjira mu bwami bw'Imana kubera iki ngo niho gufata ingamiya ukanyuza mu ijuru ry'urucinde biragoye ubutunzi se bwakwegereza umukiza gute ko batubeshya ko twibeshya bamwe bajya kuri televiziyo bakabivuga bakabisobanura ariko namwe nk'abantu b'Imana nimubutekereze ibintu by'ubutunzi uburyo bitunamu ubuntu by'ubutunzi uburyo bituma tujya kure y'Imana ibintu by'ubutunzi uburyo bituma tudasenga uko bikwiriye ibintu by'ubutunzi bituma tudaca bugufunga umuntu amasengesho yo kwirizagiraga ayakomeze ibintu by'ubutunzi bituma turarikira iby'isi ibintu bituma turarikira irora ry'umubiri ibintu umugabo mu butunzi agahita yumva yajya mu bagore benshi n'abakobwa benshi ibintu by'ubutunzi ni gute bavuga ngo ibyo bintu nibyo bikwegereza Imana niba hari umutunzi utunze cyane bikamwegereza Imana uwo muntu arahirwa ndetse arahirwa cyane kuko yanesheje iby'abantu benshi badashobora kukunesha ndabwira muri iki gitondo babwira cyane ngo bene data duharanire gukunda iby'ijoro duharanire gukunda iby'ijoro iby'isi birashira anytime iby'isi birashira anytime ariko duharanire gukunda iby'ijoro ibyo ndababwira nanjye mbyibwira ndimo ndatoza umutima wanjye kunyurwa ndimo ndatoza umutima wanjye kwakira ibyo Kristo yampaye ndimo ndatoza umutima wanjye no kubikoresha mu buryo izina ry'Imana rihabwa icyubahiro sindabigeraho ndacyatera intambwe mu rugendo ndacyakomeza ntabwo ndabigeraho ariko niwo mutima mfite nicyo nifuza kugira ngo ahari imigisha y'Uwiteka yashyize muri jyewe itambere inkomyi yo gusabana n'umwami wanjye Kristo akunezeze Kristo akunezeze kandi ndakunyiga kugira ngo nureba abakene nureba abatishoboye nureba abaciye bugufi ubarebeshe amaso y'Uwiteka kuko Kristo nawe azibuka ayo maso hanyuma nawe akugire neza ku munsi w'amakuba yawe Kristo akumvishije ijambo kandi akomeye cyane Kristo akuremo undi mutima wo kurebe abaciye bugufi ukababona mu maso y'Imana ko Kristo niko abyifuza Kristo niko abibona Kristo na nimwe yigize areba abaciye bugufi ngo babone mu buryo busanzwe abwo buryo yabakiranaga gikika urukundo rudasanzwe kugira ngo abagirire neza ineza ye bayibone ugubwe neza Kristo akunezeze kandi ubutumwa bwiza bukugwe neza bugukomeze bukwigishe kandi bukwagure muri Kristo ugira umunsi mwiza w'ikiruhuko Kristo akuneze kandi agukomereze muri byose mu izina rya Yesu Kristo amen mwami turagushimiye cyane kuri umwami wacu kandi ukunda turagushimiye ko ukunda aboroheje ukunda abakene amaso yawe akunda abo ngabo baciriritse amaso yawe akunda abo ngabo mana batabagiyeho isumbwe n'abana turagusabye kugira ngo abo uhaye imigisha y'uburyo bwose bakabona ubutunzi bakabona byose muri isi ba amaso yo kureba abakene no kubagirira neza no kubabumbura ikiganza no kubapfumbatura ikiganza no gushyiraho politike nziza zituma babaho neza no gutuma politike no gushyiraho politike nziza zituma imitima y'abantu yo yanezerwa datugire neza uduhe justice uduhe ubutabera bwo kurebesha amaso abaciye bugufi amaso y'impuhwe amaso y'urukundo rwawe ngwino ubane natwe ugendane natwe kandi tuyoboreshe ubugwaneza bwawe mu izina rya Yesu Kristo amen amen mugire umunsi mwiza ndabakunda kandi ushobora gufatanya nanjye kuvuga ubutumwa bwiza iyi video uyisangiza bagenzi bawe ugira umunsi mwiza bye.